ushaka kuringaniza imiterere yawe dufite produit zagufasha urashaka kugabanya ibiro kongera ikibuno aribyo bita nyashi cyangwa ushaka kugira munda zero ndetse n'abagabo bashaka kongera ingano y'igitsina izi produit zagufasha kandi mu gihe gito duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp kuri 0788 45 462 66. Thank you.
Ibibazo by'amarozi n'imyuka mibi muzeru rwasharabafasha ufite ibibazo by'amarozi y'amategano amaryano cyangwa amatongerano ibibazo bya kandi zaguteje inyatsi ugakora ariko ntugire icyo ugeraho urukundo ntiruguhira kubera kandi uhora umengwa buri munsi cyangwa wabaswe n'inzoga n'itabi gani umusaza ukomoka karwe k'abahinda gufashe hamagara 0785 45 462 ni 0785 45 466 muzehe rwasha mugana gukongoreho karande kameza miryango zakuzengereje Shut up!